haje abazungu b'amoko atatu bageze i Bukavu bakabona uko bashobora gukora muri Sitikifu haza Abongereza turutse mu Bwongereza haza Abanoruveje baturutse muri Noruveje haza n'Abasuwedi baturutse muri Suwedi bahageze rero kuko ariko bari bategetswe n'abazungu bari batwaye igihugu ngo babategeka kugabana bamwe bagakora haba abana haba naho mu mazone kwa ari atatu Abongereza aje mu zone buviye aho rero niho twakirijwe tukibata haba imyaka mwibuka n'umwaka wa ryari hari muri 50 ubwo abambere batagiye gukizwa wayingira ngo ni inguru iyi ngoma yanise bizira ubwo bumuga butagira iryoya ku mubiri cyakuye mu Gisaka bakanshira mu Gisagara imbere iyo yabaye inzira yo kwikura mu nzita yari Ruganza cugura rwabonekeje icimo muri biro d'enseignement protesta imvumba yaje ivuka kwa ruteye ngo avumbe karavumera kugeza tubonye ubwene gihugu ineza ya Gisaro twese turayivuruganya Simon wandanga ni Paul na Maria Kane abitira koni nyemerere mu bwoko bw'abanyamurenge ese ni ibintu byaje gute ryari bizana n'abandi bikomeza bite se kubaza nanjye ibyo navuga hari cyo gufasha birafasha yego akazi nyemerere yabaye igihe kigeze cy'imana gukiza abantu b'umurenge imyemerere yaje abantu bake aribo bavuga ubutumwa abasaza bariho kenshi icyo gihe noneho babwiye abandi bakeya nabo babyumvise nabo babibwira abandi abasaza b'abanyamurenge cyangwa abandi hari abasaza b'abanyamurenge n'abake mu bapfuriye ntabwo mwibuka mwatubwira n'intara bazadufasha mbo mu banyamurenge hari uwitwa Kajabika Andereya akaba uwitwa Samuel Ntakandi akaba n'uwitwa Rameki abanyamurenge naho mu bapfuriro nabo mu babimbi hari uwitwa Isaka Nzuri akaba n'umupfuriro witwaga Andereya Rwakira abo mu bonzi ba mbere ntabwo ishobora kwibuka abo rero nibo batangiye batubwira natwe turabwakira twatubwira tubwakire natwe tubwira abandi ubwenda bukwiye mu cyumba hamwe nyine n'uko imana yari bishatse ko abanyamurenge bakiza akababwira yego ariko biza byazanywe n'abandi biro mu byakiriye mibi abo nabo babibona n'abazungu haje abazungu b'amoko atatu bageze i Bukavu bakabona uko bashobora gukora muri Sitikifu haza Abongereza baturutse mu Bwongereza haza Abanoruveje baturutse muri Noruveje haza n'Abasuwedi baturutse muri Suwedi bahageze rero kuko ariko bari bategetswe n'abazungu bari batwaye igihugu ngo babategeka kugabana bamwe bagakora haba abana haba naho mu mazone kwa ari atatu Abongereza aje mu zone buviye aho rero niho twakirijwe tukibata haba imyaka mwibuka n'umwaka wa ryari hari muri 50 ubwo abambere batagiye gukizwa 50 rero na rimwe bazibyerekana kabiri zitangira kubatizwa abantu Abongereza nabo rero baje muri zone ya Fizi Abongereza nibo babaye izoni ifizi abasuwedi nibo babaye izoni ifizi niba wenda tabivuze gobi Abanoruveje nabo baje mu izoni imwe muri ayo mazone rero kuko nayakoze mwe ari atatu bizeho bitari bike yego ariko tukiri aho ngaho ubundi mukizwa mwakizwaga iki twakizwaga ibyaha umuco wa kera wagipagani nubwo twari bato ariko twabonaga ababyeyi bacu baraguza baterekera b'abantu mbese ni tudasobanutse warwara ngo ntaze guterekera babanjwe ukunde ukiri n'ibintu byaha bakoraga byinshi ku buzima bwawe kugira ngo agasinda bakarwana ibyo rero byari byaha ubwo butumwa bwiza rero bwasaga n'abo bantu abazungu bakayigisha mu birabura bari bumvuze bamwe muri bo
nabo barabitubiye abitubiye rero tubigenzuye turabikora tuva mu kurandwa tuva mu guterekera tuva mu kubishya tuva mu gusinda ibyo nibyo byari byo nubwo twari tukiri bato tutarabikora ibyo ariko twabonaga ababikora ababyeyi bacu barwana barwanira ku gasozi bakomerekanya bagira gute tukabona n'ibyanyu ubwira kabiri nanone kandi batwigisha kumenya ko umuntu iyo apfuye hari ahandi ajya akaba muzima mbese tuvuga ngo ntakabundi buzima bukomeza ubundi buzima bukomeza nyuma y'uko tubona ibyo rero imana ibidufashamo tuzizera gutyo mutabibonye dushoje n'umwuka wera tutabibona twumva nyuma tunabitwemeje tubona n'iby'ukuri ubwo rero uko byagenze nabaye ruvira ndabatizwa ubatijwe ufite nk'imyaka ingana bishoboka nka cumi n'irindwi ninda dusubiyeho inyuma ho gatoya ko bigaragara ko abasaza benshi bari bakomeye kuri uwo muco wabo byabaga byoroshye kugira ngo ufate uwo muco wundi w'abazungu ntabwo byari byoroshye bamwe muri twe barakubitwaga n'abajeyi babo abandi bagacibwa mu miryango kandi baduhora ngo twazanye umuco mubi utari uwabo umuco w'amahanga abo nabo batubwije rero ngo bazane n'abazungu nabo bakabyakira mu kuza kubatizwa rero twari duhuje umuco nabo twabana ari abadobe barabapfuye ayo moko yandi twari twabana twari twaryaga inkoko n'amagi twaryaga ingurube twaryaga intama mbese ibintu benshi hanyuma rero kugira ngo barwanye uwo muco nabo badutegeraho bati mbere yo kubatizwa banze urya inkoko urya amagi ry'ubumwe mbese ibyo byose baryaga tutaryaga ati aho rero niho bigaragaza ko ukijijwe uvuye umuco wa kera mu byaha noneho bamukize bituma rero kuko twari dukunze ubukirisitu kandi nta muntu ushobora kubitwereka ko umuco atari icyaha cyane twahise tuzenga turabikora tumaze rero kubikora byazanye n'uru mabyeyi icya mbere bumva babandwa bamwe barakijijwe bari bamaze kubandwa n'ubwo bari bakiri bato bamwe ni ibanga bavuga iby'imana urumva nyine bari bamenye ibanga ababyeyi ibintambara bari inkoko n'ibyo byose byo badashaka bati noneho uraho umwami inka zirapfa amabere ibintu bibaye biri mu miryango mubujije guterekera no kubaguza ibintu bibi cyane aho bashoboye bamwe barabaca abandi bakabakubita bakiriya abana intambara zo zari nyinshi cyane ariko ntabwo twacogoye twaretse ibintu kuko twabonaga ibyo turimo ari byiza cyane n'iyenda dusubiye aho inyuma ho abanoveje baje abasedwa bose bazanye idini rimwe cyangwa bo si abo gusa bazanye ubutumwa hari n'andi madini yagiye atangira hirya ariko ndavuga n'abahinde abo umuco wabo wari umwe imyizerere yabo ndetse ariko kubera ko ari amoko atandukanye y'abazungu n'igikoroni ko aricyo cyavugaga bashaka kugabana ayo mazone nabyo byari mu byiza byo kugira ngo ubutumwa bwiza bwihute nk'abanoroveje bazanye irihe abanoroveje nyine bazanye noroveje yabo nyine bayitaga muri serivisi aho babyitiriraga ku mazina y'igihugu cyitwaga ryari ishyirahamwe ry'abakirisitu muri zone runaka abandi bityo bityo abasoda nabo bitirirwa nyine ko abasoda kuko bari guhera isiyo ni muri sedwari ese mumaze gukizwa ko wumva ko hari byinshi mwakoze nk'ayandi moko amwe byari bizira ku bwoko bw'abanyamurenge mwatangiye gushakana nabo ku ntabwo ari cyane ari impamvu zabitubujije ni kwari ukubane nakunda cyane cyane ariko ni imico utari we yacu imyambarire twambaraga kimwe imyifato ntiyari imwe mbese hari byinshi tutatuje bituma rero tudashyingirana ko mwari mumaze gukizwa ntimwabasengeraga n'iyenda bagahinduka umubembekazi nubwo yari yakishijwe ntiyarekaga ngo kurugeka mu ngo umukobwa wacu rero nubwo yakizwe kandi mugana umubembekazi imyambarire yagumaga kuba yayindi imirire yagumaga kuba yayindi mbese n'imyifato yabo
nyine dusanga dutandukanye mu rukundo ariko isi twabamo isakantu tuvuge nyamurenge y'amakava akajya ntabwo mbese yari umusirimu muri icyo gihe yarutaga abo bana uburyo bw'ubusirimu nyine bwo bw'imibereho gute yari azi kwambara umupfuye n'umuntu yari azi kuba heza nko mu nzu uburyo wasangaga naho batuye hatandukanye imirire yari itandukanye ubundi batoraga icyo bakanaga utuntu tubi nk'inkimanki ibishyimbo bisa n'imbeba ibyo rero tukabona twafunga ni ugukwa n'iyenda gukora nanone kandi nyine impano zabo zishoboke nazaga ku ihene ku ingurube akazana udufaranga n'amasuka n'ibindi tugasanga rero ibyo twe tubishoboye uyu mwana wacu rero gakobwa inka uyu mwana w'umukobwa gakobwa inka ntabwo akunda nubwo baje kuzigira nyuma nanone yamyifata nyine ko twasanze yego nk'abasirimu nk'ababaye mu mashuri wenda bagasirimuka bose barakundanaga ariko umwe ku ijana cyatumye mukomeza kugaragara nk'aho hari abantu mwasaga nk'abasuzuguye mbona se nk'izaba zarakuruye barwango cyane hanini basa nk'abagira ku banyamurenge batuza bamwiyumvamo cyane ibo niko bavugaga twabonaga ko ari ibisanzwe bamwe barifata uko abana ukwabo ibyo tube duteranye ariko bo kakaba ku mutima wabo bavuga ngo turabanena ntitubakunda babyishyiramo gutyo kandi mu by'ukuri byaje kuba byari ikintu kitari gito nyine no mu myaka ya nyuma y'intambara zaje gutera nabyo barabivugaga ngo banga kudushyingira bakanabirega muri leta twanga kubashyingira turabanena n'ibintu nk'ibyo ariko twumva nta shingiro byari bifite kuko ntibashingirane n'uwashaka ariko nko kugeza ubu ngubu ishusho ari byashize barakundana bakajyana n'ubwo atabeshya hari icyo wari uvuze ngo abanyamurenge bari basirimutse kurusha abandi ese n'abandi batangiye kwiga ese kwiga byaje ryari bisa n'ibyazanye byose agakiza imana yazanye abanyamurenge kazanye gukiza umubiri n'umutima icyo gihe bamaze gukizwa mbese tumaze gukizwa kwemerana kuri twa byatwishije kwambara neza ugasanga ubwiza isuku ku mubiri kuri kwihuga tugura amasabune ugakora n'imyenda izo gihe twambaraga impu impu z'inka z'ihene iyo yari imyambaro gukina kwa kera kw'abana yari mu buryo bwinshi hari uburyo bwo gukina biruka basiganwa bakareba uwiruka cyane gusiga abandi gusize abandi nyine bakaba bamugororera uwo basize bakamuseka akaba gusimba urukiramenda agashinga igiti bakareba aho ashobora kugisimba atagikojejeho kugura ibishashagure gutunga inka uwo nyine akamushimira akaba gusimba uruzi ku ruzi ati turebe urusimba n'urugwamo ruguyemo bakamuseka usibye hakurya turi intwari hakaba udukino two gutunga inka mbese abantu bakiri bato ugasanga baciye inka z'ibiti zimwe zikaba imfizi zikaba inyana ese abana b'abahungu n'abakobwa bagiraga imikino imwe mu nzu bakiraga ibyabo abandi ibyabo bamwe bagiraga ibyabo abandi ibyabo bakamukagira n'ibyo muhuriyeho mbese gukurikiza nk'imyaka hari imyaka abantu bahuriragaho mugakina wenda imikino imwe bakaba bafite urungano rwabo imikino bahuriragaho ndetse ni nk'iyihe nk'imikino bahuriragaho ni nko gutunga inka no kubaka amazu bagashushanya ibintu biri nk'amazu abakobwa bagategura muri ya mazu yubatswe ugasanga abahungu barubatse abakobwa bagategura bakabohwa utuntu ibi ni ibirango bakabyina rero ntitubyine sepasita nawe wabaye mu n'iyenda wagize amahirwe yo kuba muri uwo muco umwe wa kera n'ubu ngubu ubona ari uwuhe muco ibihe byiza by'umuco wa kera n'ibibi n'iyenda by'uyu muco cyangwa ugereranyije iyo mico ibiri imico y'abantu igenda itandukana bakurikiza igihe bageze hari imico ya kera imwe myiza hari n'indi mibi hari n'iyobu myiza hari n'indi mibi reka mvuge mu buryo bwo kugakiza gukizwa mu muco umwe ntujye uhinduka ariko wagahinduka abantu umuco wa kera twarakundanaga tumaze gukizwa twarakundanaga cyane baba nyine abo navuze twabanaga tudasa ariko urukundo rwari rumwe
ashikirana tukakundana nkaja mu rupfuriro ari nk'inshuti yanyu yo muryango ya so tukasanga n'ikiwanyu n'abakazi wanyu nuko yabatunze nk'akayizana ahibanye kawe mu muyiragira akaza gukamisha kuko ntibari bazi gukama mbese twarasabaga bikomeye cyane icyo gihe byari byiza aho bikomeje rero kugenda abantu bageze niko byagiye bihinduka buri myaka abazungu bagendeye rero bari baradukoroneje nabo basiga baraduteye mu macakubiri bagakunda bamwe cyane kurusha abandi ako kantu banagiye nanone kagumyeho ngo ba bandi rero bakunzwe biyumvishe ko ari bo nyine bakomeye bashaka gusuzugura abandi icyo kiba kibi ubugira kabiri abazungu batwigisha bamwe kurya bimwe bibi abandi ntibabirye berekana ko ari ukunenga niho havuye uwo muco wo kuvuga ngo tubanenga twabanengaga abazungu niyo bazaga bajyaga kunywa amata agatuma iwacu ntibatumye batunywa bagiye kugera iwanyu bati ntibona bariya barabaneye basa n'akantu batwigishije ariko mubigishije akakiza akakiza kurekamo aratwigisha rwose agakiza kabakamo ubu ngubu aho tugeze rero umuco uri iki gihe nk'uwo gukirisita abantu basa n'abamutaye byavuye he uko twavuze ko abo bazungu baje bakajya habiri byakomeje kugenda gutyo kugeza aho byaje kuba nk'amacakubiri n'akagakiza bigishije abantu babariho aho tugeze ubu rero byavuyemo bibi by'abantu ariko atari dinire ugasanga bamwe bakavuga ngo banenye bariya aba nibo bafite imana abarenze bayifite hari imana rimwe ubu ngubu aho tugeze harimo byiza harimo n'ibibi ntashobora kuvuga ngo ibyakera bimwe byari byiza ibya none nanone harimo byiza bibi nk'ibihe byiza n'ibihe ibyo byakera mvuze ibyari bibi no gusenga ririrwa amana bagashaka imana bitari uko kubandwa bicazaga umuntu ku ntebe ngo abaye imana abandi bagapfukama bakamusaba uwaba uzi ibyara unasabye mugenzi we agasabye isaha mugenzi kandi nawe byenda atanabishobora ibyo rero bamucunga ariko tukabona bashatse imana bakayishakira aho itari bari baranyuze ubu wari umucunga akajya guterekera akajya no kuranguza umurongo akababeshya kurya ababeshyaga akabatera ababwira ati biciwe na naka warabwiwe na naka ni kuroga hari abantu bavukana babana akaba yuzuye urwara